ntabyera ngo de. Uyu mugani umunyarwanda awuca iyo yinjiriwe n'ibizazane mu mahirwe n'impundu nyinshi, ariko ntabashe kwinonosora ngo yumve yisanzuye. Niho yimyoza akagira ati ntabyera ngo de. Umugani rero wabaye inzirikane y'ijambo rya Cyilima Rujugira. Cyilima Rujugira mwene Mazimpaka yari amaze gupfusha umugore witwaga Kalira, akamukunda cyane. Ibyo rero bikaba byarabaye ahahinga mu mwaka w'1700. Uwo mugore Kalira ngo yari mwiza cyane, yari mwiza kuruta abagore n'abakobwa bariho icyo gihe, ariko akaba uwo muri rubanda rugufi. Se yari umwega w'umuhenda, akitwa Banyaga ba Gahenda, ari mu rwego rw'abakene b'abatindi. Kalira rero amaze kuba inkumi arasabwa, nanone asabwa muri rubanda rugufi. Hashize iminsi arashyingirwa. Umuhungu wamurongoye yari yarapfushije nyina, amaze kurongora na sarapfa, asigarana n'umugore we Kalira na murumuna we bakurikiranaga. Nuko Kalira arakundwa cyane. Bukeye umugabo we abwira murumuna we ati ndagira ngo ngusabire nawe urongore, ejo tutazamara inka ntaragushyingira nkabangize nabi, ari njye wasigaye mu mwanya w'ababyeyi bacu. Murumuna we aramuhakanira ati dore dufite inka nkeya kandi dufite umugore utadukwiye, nimara kurongora tuzagabana turiya duka. Mukeba we tumukamire izo Kalira yari yihariye, bazikamane, bizatuma anywa umujago ananuke, maze abantu bajye baducaho umugani ngo twabonye umugore mwiza tunanirwa kumutunga, ndetse n'ibirimba bamudutware. Arongera ati ku bwanjye reka dutunge Kalira tumukamire inka zacu zose, nizimara kugwira uzabone kunshakira tubone no kugabana. Nuko abavandimwe bemeranya ibyo, bagumana Kalira. Nuko rero bibaho. Hashize igihe gito Rujugira ajya guhiga. Rujugira yari mwene Mazimpaka, akaba nyine atari yakabaye umwami. Ajya guhiga rero ahigukana mu karere Kalira yari yarashakiyemo. Ageze hafi y'urugo rwabo aruhukira mu biti by'inyinya byari inyuma y'umuharuro. Ubwo umugabo wa Kalira n'umugabo wabo bari bashoye inka zabo. Rujugira ahagera amaze gusonza. Impamba ye yari yamaze gushira, abwira umusore umutwaje itabi ngo ajye kumutekerera itabi. Uwo muhungu ageze mu rugo Kalira arimo, asanga inyana zavuye mu biraro ziriho zikina mu rugo. Kalira yagerageza uko yazisubizamo bikamunanira, ko yafataga imwe akayishyira mu kiraro agakinga, akongera gushukashuka indi ayisangisha imwe ya mbere, yakingura iyabanje mu kiraro ikisohokera. Zikomeza kumurushya zityo rero, uwo mugaragu wa Rujugira bibonye aramufasha, bazishyira mu biraro, bazipfundikira ubwatsi. Barangije Kalira amubaza aho aturutse, undi amubwira ko ari kumwe n'umwana w'umwami nyine Rujugira, akaba aje kumutekerera itabi. Kalira ati ngwino mbanze nguhembe kuko wamfashije umurimo wari wananiye. Amujyana mu nzu, amuha amata, amaze kunywa ashyira Rujugira itabi. Rujugira rero uko yari yategereje, amubaza icyamutindije. Undi nawe ati icyantindije iyaba ari wowe wakibonye nk'uko nakibonye ntiwagisigaga. Rujugira ati ese wabonye ikintu ki? Amutekereza uko yabonye umukobwa mwiza cyane kandi w'umunyangeso nziza, mbese aramumuratira bimwe binonosoye. Rujugira amatsiko aramutwama, asubiza y'uwo muhungu ngo ajye kumuvunyishiriza, nyine ajye kumusabira ikaze ngo aze muri urwo rugo. Aragenda abwira Kalira ati Rujugira ngo arasaba aho yugama izuba. Undi ati genda umubwire aze aryugame. Rujugira aragenda. Kalira amubonye ati ngo wugame. Arahaguruka, bararamukanya, asubira inyuma y'inzugi aho yari bashyize intebe, nyine aricara. Kalira nawe yicara imbere y'inzugi mu kirambi, baganira batarebana. Rujugira yicwa n'amatsiko yo kutamureba neza. Kalira nawe agatinya kumubwira ko amuha amata kandi abona ashonje. Yibwiraga mu mutima ati naturuka he kubwira umwana w'umwami ngo ngwino nguha amata kandi ntari uwo mu bantu bazwi.
Uko Rujugira yifuzaga kubona Kalira ni nako Kalira yifuzaga guha amata Rujugira, kuko yabonaga ko akeneye kubona icyanywa kandi koko byari byo kuko yari yamaze kumara impamba ye. Nuko bikomeza bityo, bose bagisha imitimanama y'icyo bashobora gukora kugira ngo bombi bagere ku cyo bifuza. Bishyize kera, Rujugira aramubwira ati, ndashaka kugusezeraho kandi nagushimiye cyane kuko wanyakiriye neza ukanganiriza singira irungu. Ati, ko kandi niyemeje kuguha ibihembo bikomeye, maze rero nkaba ngusabye ko wanyereka nkakureba kandi ukambwira n'izina ryawe n'iry'umugabo wawe, nkagenda amenye uwangiriye neza uwo ari we. Ati, kandi n'uwo nzaha ibihembo nkamubwira uwo azabishyikiriza. Kalira aramusubiza ati, ibyo unsabye byose ndabigukorera, ariko nanjye icyo ngusabye unyemerere ukime. Rujugira arabyemera. Kalira akenyera uruhu rwe neza, arakondora amusanga mu muryango, undi nawe arahaguruka bararamukanya. Rujugira aramukomeza, Kalira yashaka kwinyugushura ngo yisubirire mu kirambi, undi akanga. Ati, guma aha tuganire turebana, kandi niwanga ukajya mu kirambi turahajyana. Kalira biramushobera, aremera aguma mu muryango. Noneho Rujugira arakunda, amwitegereza neza, aramubenguka cyane. Kalira abonye ko umwana w'umwami yamukunze, aramubwira ati, dore ibyo wantegetse nabyemeye, none nawe ndagusaba unyemerere nguha amata kuko nta nzoga mfite. Nusanga ari mabi uyareke, kandi ninyaguhera mu kitoze nabwo ntuyanywe. Rujugira kuko yari yamukunze aramubwira ati, nta kibazo rwose ndabyemera. Kumuhera mu kitoze rero ni icyansi kitoze, cyangwa se akamuhera mu kidasa neza. Nuko Kalira aragenda asuka amata aramuhamagara, undi amusanga mu kirambi arayakira. Rujugira kugira ngo yereke Kalira ko yamukunze cyane, aramubwira ati, ngwino dusangire nkwereke ko ntari umunyagasuzuguro. Kalira aramwemerera, barasangira. Barangije kunywa, Rujugira arasohoka, ahamagara abagaragu be 3, abatuma ku batwari 3 begeranye n'aho Kalira yari ari. Aragenda arababwira ati, mugende munyohereze ingobyi n'abahetsi bo guheka kuko ndwariye mu nzira. Abantu baragenda bavuga ubutumwa, abahetsi barashakwa baraboneka, bohereza n'ingobyi. Bakiri mu nzira, abagabo ba Kalira bakura inka. Bageze hafi iwabo, babona agaharuro kabo kuzuye abantu, baza bikandagira bibaza icyahabaye. Bahageze bababwira ko bari kumwe n'umwana w'umwami nyine Rujugira. Bajya mu rugo batura amazi bakukanye, bayashyira imbere y'umuryango. Binjira mu nzu baramukanya na Rujugira, baratambuka basuhuza Kalira. Ubwo abahetsi baba basesekaye mu rugo n'ingobyi. Rujugira arababwira ati, nimukure imijishi mu ngobyi muyitambukane mushyiremo umuntu musanga mu kirambi, mumuheke tugende izuba rimaze guhumba. Kalira n'umugabo wabo babyumvise barikanga bagwa mu kantu. Ubwo abahetsi batambukana ingobyi bagana mu kirambi bananguriramo Kalira. Abagabo be bagize ngo baratera amahane barabafata. Kalira baramuheka, ariko afite agahinda n'amarira menshi. Yarababajwe nuko ataye abagabo be kandi akaba bataye mu rujijo. Rujugira abonye ingobyi ya Kalira imaze kurenga, abwira babagabo bati, ndabaha inka 8, ndabaha imisozi myinshi, ariko mumureke mumundekere, ahubwo mwishakire abandi bagore. Nahuriya we ndamubatwaye. Abahungu baranga, bihuta bajya ku ijuru rya Kamonyi aho Mazimpaka yarari kujya kurega nyine umuhungu we Rujugira. Nuko Rujugira ajyana Kalira, amugejeje iwe atumira bene se n'inshuti ze ngo baze bamutahira ubukwe. Bamuzanira n'inzoga zo kumutwerera, abantu benshi barashika, abagore, abakobwa n'abasore ndetse n'abana. Byose bimaze kwegerana, Rujugira abwira icyo yabatumiriye. Ati, uyu munsi nabonye umugeni unteye ubwuzu mu mutima wanjye, none nabatumiriye kumbera abakwe ngo twishimane.
Rujugira abatekerereza uko yamwambuye abagabo be, ariko kandi bakaba bagiye kumurega kwa se kwa Mazimpaka. Igitaramo rero kiratangira. Abagore n'abakobwa basanga Kalira, abagabo bato n'abakuru bateranira ikambere hamwe na Rujugira. Ijoro bararikesha, barabyukurutsa, ibirori birangiye abataha barataha. Rujugira asigarana n'umugore we Kalira, ubukwe butaha butyo. Bimaze iminsi haza intumwa yo kwa Mazimpaka. Ibwira Rujugira ngo naze yitaba ibwami, arahaguruka ajya kwitaba se. Agezeyo aramutonganya kuko yagize urugomo akambura umuntu umugore we. Rujugira abaza se ati, mbese nicyo mwantumiraga? Undi ati, nta kindi, subiza umunyarwanda umugore we. Rujugira aratakamba ati, aho kumurekura ahubwo mumushyingire umugeni mwari mwarangeneye, ariko mundekere Kalira kuko namukunze. Ati, kandi namuhaye inka 16 zo kumuriha nizo yakoye aranga. Mazimpaka abaza wa mugabo wa Kalira ati, ntiwakwemera ko ngushyingira undi mugeni wishakiye mu bari mu rugo rwanjye cyangwa ahandi waba umuzi, nkaguha n'inka n'imisozi bikaba ingurane z'uwo mugore wawe Rujugira yatwaye? Umuhungu ati, nyagasani, ibyo byose mubireke, ariko munsubize umugore wanjye. Mazimpaka atangira kwibaza uko umugore wabaye ikotaniro asa. Aramutumiza, Rujugira aramurimbisha, baramuheka ajya ibwami. Mazimpaka amubonye asanga ni mwiza wese, nawe aramubenguka cyane ati, uyu mugeni akwiye umwami, mwese ndamubatse. Wa mugabo wa mbere wa Kalira abwira Mazimpaka ati, umugeni ndamutanze, ariko nanjye ni muntegeke uko mbaye. Mazimpaka ati, n'ubundi nari narakubwiye ko nguha inka n'imisozi nkagushyingira abari mu rugo rwanjye, urabyanga. Undi ati, noneho ndabyemeye. Bamuha ibyo bamusezeranyije, areguka arataha. Ariko na Rujugira ntiyegukana Kalira, ahubwo asigarana na se ari we Mazimpaka. Umuhungu we abibonye atyo, kuva ubwo yanga kurya, yanga kunywa, ananirwa gusinzira kubera kwibuka Kalira bamwambuye amanzaganya. Abantu bakuru babibonye barikora bajya ibwami. Babaza Mazimpaka icyamuteye kwambura umwana kizira bati, kuki uwo mugore utamusubije uwamurongoye, kandi ntumurekere Rujugira wamwisumbakarije, ahubwo ukamwitwarira? None umuhungu wawe akaba agiye kwicwa n'agahinda. Mazimpaka ati, nanze kubatera ishyari mu banyaga bombi. Baramubwira bati, none se kumwe wamuhaye umusozi ukamuha inka n'umugeni bikaba indishyi, undi we wamugenje ute? Bati, wihemukira umwana, musubiza umugore yironkeye. Uko Mazimpaka abuze uko abigira, aremera yohereza Kalira kwa Rujugira ndetse n'abakwe n'ibishyingiranwa byinshi. Ariko Kalira hashira iminsi akajya guhakwa na sebukwe kuko yari yarabibategetse. Kalira yajya kwa sebukwe, Rujugira agasigara atishimye, ariko akagenda yagaruka ntazi ubusa, akazana inka nyinshi, ndetse bituma Rujugira atona kuri se cyane. Yewe ngo anaragwa n'ingoma Karinga. Yuhi Mazimpaka yemera yuko umuhungu we Rujugira ari buzaramutswe ingoma. Kalira rero baje kumwita Rwabami kuko yashatswe na Mazimpaka ari umwami, kandi n'umugabo we Rujugira akaragwa ubwami. Ubwo rero yabaye umugore w'abami babiri. Yarakundwakaye cyane birengutse, aruta bakeba be bose. Kalira abyarana na Rujugira umuhungu witwaga Sharangabo, sekuruza w'abasharangabo, n'umukobwa witwaga Murikanwa. Aho rero Rujugira amariye kumukukana no kuraga ubwami, ifuha rya se Mazimpaka rituma acika mu Rwanda atarima ingoma. Yamuhunze amaze kumwicira imfizi, atinya ko yamukurikiza undi muhungu we witwaga Musigwa, uwo yakurijeho igisigo cyitwa Sinyikunda ukundi, nkunda ibyo nkunze ntibinkundire, aho kunkunda bikankuka bikajya ikamagoma gukungika iyo kuri. Ukunda ikitagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba. Iyi rero nayo ni imvugo yasizwe na Mazimpaka ubwo yari amaze kubona umukobwa we yagakwise umukazana we akunze umuhungu we, mbese yabitewe n'ishyari. Ubwo rero ngo muri iyo minsi Rujugira yatirimukiye mu rugo rwo kwa se,
Asohotse imfizi ya Mazimpaka yarubagamo muri urwo rugo ihagarara mu marembo y'umuryango imubuza kugenda, abuze uko abigenza ayitera icumu kugira ngo imubise agende. Tinyaga rero yuko Mazimpaka yamusanga aho akamugira nk'uko yagize wa muhungu we. Amaze kuyigusha ajya kubwira Kalira ibyo yakoze, ati none ibyiza reka ducike. Nuko Kalira akora ku mwana wabo Sharangabo n'agashiki ke kitwa Murikanwa, ashaka inzoga mu gacuma, itabi, urushingo, inkono idakwikiye n'umuheha udasohoye, ashyira mu gaseke, akorera umugaragu wabo Ndabaramiye wari utuye Igihinga na Ruzege bashyira nzira. Bageze mu bihembe bya Rugarika, Rujugira ati mfite inyota. Umugore aramuseka ati ko tutazi aho amazi ari muri iri shyamba urabona tubigenza dute? Avana inzoga mu gaseke aramuha. Rujugira arasoma ariruhutsa ati uwampa n'agatabi. Kalira akora mu gaseke nanone azana itabi aramuha. Rujugira ati ko nta nkono y'itabi mfite. Kalira azana ya yindi idakwikiye n'umuheha udasohoye. Rujugira ati uyu muheha udasohoye twawunywesha dute? Kalira azana icyuma gica inzara barawubaza, baraga urushingo baracana. Bamaze kuruhuka bakomeza urugendo berekeza i Bugesera n'Igisaka. Bishyize kera iby'imihango y'ibwami yo kwimika uzasimbura Mazimpaka birabyuka, bimika Karemera Rwaka. Iryo zina rya Karemera rero si ryo mu mazina ya cyami y'u Rwanda, ni Ruganzu Ndori warivanye i Karagwe k'Abahinda ku ngoma y'umwami waho Karemera Ndagara ya Ruhinda. Yamushimiraga ko yamuhishe akamurera akamukuza, undi amusezeranya ko azamushimira iyo neza ashyira izina rye mu mazina y'ibwami mu Rwanda. Karemera Rwaka rero amaze kugera ku ngoma arahuma. Rubanda bati ni ingoma imurashe kuko atari we wayirazwe, ahubwo ingoma yarazwe Rujugira. Basubira mu bwiru rero, bemera ko Rujugira agomba akagaruka ku ngoma ya se. Bohereza abantu bo kumurarura bakamugarura mu Rwanda. Bamukozeho aracurika ati Mazimpaka yishe Musigwa azize ko aganiriye n'umugore we, none nge wamwiciye imfizi namuhonoka nte? Bajya inama yo kwiba Kalira kugira ngo niba mugeze i Rwanda azaba ari we ugarura umugabo we. Baragenda baramurebura, bamujyana n'umwana we Sharangabo n'umugaragu wabo witwaga Ndabaramiye, babagarura mu Rwanda. Rujugira asigara ishyanga wenyine. Kalira ageze ku Kamonyi arwara ibinyoro, mwubakira ku kivumu cya Mpushi aba ari rwo rugo abirwariramo. Ubwo hitwa ku kivumu cya Mpushi kubera ko yaharwariye ibihushi by'ibinyoro. Abikirutse agaruka ku Kamonyi, bamubwira kosa imibavu myiza akayoherereza Rujugira amutashye. Abigira atyo, Ndabaramiye abisubiranayo. Mwiramukanya Ndabaramiye anukiriza Rujugira ya mibavu. Rujugira ati iyi nyoso ni ya Kalira si yundi. Ndabaramiye ati enda twigire hirya nkubwire ubutumwa bwe. Rujugira akaba yabuguzaga n'abandi bagabo, ahagurukana ubusoro mu ntoki. Ndabaramiye akagenda amushukashuka. Baragenda barinda bagera ku cyambu cya Busoro. Icyo cyambu kugeza n'ubu nyine niko kiswe bivanye ku mvano ya bwa busoro Rujugira yari afite mu ntoki. Aho rero nahagana munsi ya Mugina wa Jenda na Kabugondo. Bahageze rero Rujugira amaze gukenga ibyo Ndabaramiye amushakira, yiyumvira amarenga y'umugore we. Ubusoro abujugunya mu ruzi agaruka i Rwanda rwa Kamonyi. Yima ingoma ya se na sekuru yitwa Kirima. Ubwo ariko akijya kwima ingoma, umugore we Kalira abiru bari baramunywesheje, bamuha uburozi arapfa. Babumuhaye kuko atashoboraga gusubirana n'umugabo we, kandi baracikanye. Mu Rwanda byari umuziro w'uko umugore wahunganye n'umugabo bahungukana, bamutaga mu mugezi cyangwa se agahama ishyanga. Rujugira rero yumvise ako kageni Kalira yapfuye, niko kuvuga ijambo ry'umubabaro mwinshi ati ntabyera ngo de, iyo nima Karinga ndi kumwe na Kalira. Nashaka kuvuga ko abonye ikuzo ry'u Rwanda,
ariko ibizazane bikamwinjira ntabyishimemo n'akarira yari yaziriziritseho bakaruhanira ishyanga. Ubwo rero ntiyagize amahirwe y'uruhehemure kuko yavanze impundu n'amarira. Nicyo cyatumye avuga ngo nta byera ngo de, ntawe utunganirwa na byose. Kutera cyangwa kuteza ngo de bisobanuye gucagasa impundu z'amahirwe. Mwakoze cyane rero kudukurikira. Uyu munsi twaganiriye ku mugani witwa nta byera ngo de. Ibirari by'insigamigani nakagaruka. Uyu mugani twawubagejejeho bivuye ku mvano y'igitekerezo ndetse n'icyifuzo cy'umukunzi wacu. Nawe rero turagushishikariza gukanda aho hasi kuri subscribe kugira ngo ujye umenya imigani uyimenyere igihe. Ikindi, igihe waba wumva hari umugani waba utazi inkomoko yawo, wawudusaba aho hasi muri comment section kugira ngo tujye tubasomere tubungurane ibitekerezo, tumenye amateka, tumenye u Rwanda rwacu. Murakoze, mugire amahoro y'Imana y'u Rwanda kandi turabakunda cyane.